eregani bifurije isabato nziza muje musenga Imana yacu yo mwijuru kuko ubwo munsi ntabwo mukoraga poivre no uyu n'umusuzi nangwa niki harya isaha ifite iminota ingahe 41 hanyuma umunsi ukagira amasaha angahe 65 baza gutabasha musundi yawe nuko twinjiye kuri iyi mihanda yacu uyu muramuzi yitwa Ahufe Abrati akomoka mu gihugu cya Ghana yamamaye ku rubuga rwa TikTok nka Tupac uzi inkuru ibabaje se kuri ubu nta kibarizwa kuri ino si yitabye Imana ku myaka 21 inkuru y'urupfu rwa Ahufe yamenyekanye ku musoko wa 4 tariki ya 30 Werurwe 2023 ibitangazamakuru bitandukanye byo muri Ghana byavuze ku nkuru y'urupfu rw'uyu munyarwenya gusa ntibahuriza ku cyaba cyamwishe bamwe bati ngo yaba yarozwe n'inshuti ye abandi bati yishwe n'urupfu rutunguranye ariko tugarutse hano iwacu i Rwanda noneho mu karere ka Rusizi umukire gutuye muri aka karere witwa Nzayisenga ngo yashyinguye inkwi z'imyase n'isanduku bashyinguramo abapfuye mu gihe Drip Fada yibaza ati ese buriya n'umuntu ukora ubukwe afite imyaka 40 kuri invitation bandikaho ngo utwishimiye kubatumira mu bukwe bw'abana bacu ni ikigori nyuma yo kubona iyi video Bienvenue Damtusi wakora igihe kinini ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA yamaze gutangiza umushinga w'ubukwe nyuma yuko asezeranye imbere y'amategeko n'umukunzi we Igihozo Divine bamaze imyaka 3 mu munyenga w'urukundo ibaze ko ari uko bishobora kuba byari bimeze amuririmbira muri ubu buryo mon amour je t'aime comme tu m'aimes oh ma doudou ni ikigori nyamara byashyushye Jado bibeze bite Dorubukwe babasenga dorubukwe babasenga ubukwe bwiza bene data asante sana ubwo niba ari ukuntu bitameze neza umuzi w'ubuzima kuri ubu Extra Power Formula wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse ukaba n'ikimenywa bose mu kuvura bikinishije kwawushyize kuri promotion umwihariko wa Extra Power Formula ni imbatura mugabo kaba umuti karundura mu kugarura akanyamuneza mu muryango wayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye kuko irihariye kubera ubudasa bwayo mu bushobozi naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari nk'umugani hehe no kugenda uhungetwa ubabara
umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe, nimutugane tubafashe. Ukorera mu Gatsata, wanaduhamagara kuri nimero zacu 0786 04 04 36. Hagati aho dukomeje mu gihe ejo bundi Aria yatweretse ifoto y'umwana aherutse kwibaruka, yewe koko umwana ni umutware. Uyu munsi Prince Kid yongeye kujya kuburana, bidatinze Iradukunda Elsa baherutse gusezerana imbere y'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda kubana nk'umugabo n'umugore. Yitabira urubanza rw'umugabo we Ishimwe Kagame Dieudonné nyuma y'uko urukiko rukuru rwaburanishaga ubujurire bw'ubushinjacyaha nyuma y'uko yaramaze kugirwa umwere n'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Ibi nitubitindaho kuko mwakomeje kugenda mubibona mu bitangazamakuru bitandukanye. Bidatinze abafashe iyi foto bati nyamara uyu nyampinga w'u Rwanda 2017 ashobora kuba atwite. Harya Jolly, wowe ni wari utwitera ko nabonye ifoto yawe? Umva, nta nyana y'imbwa yanyegera. Umeze nk'igisebe cy'umufunzo kabisa. Ase koko Elsa aratwite? Uyu ati ikibazo kiri ko ari umugore we, hari ubwo ari umugore wawe yateye inda? Kiniga kiramfasha. Venice ati ahubwo adatwite nibyo byaba ikibazo, none se si umugore? Uwitwa Rubanda ati none se gutwita k'umukobwa ufite umugabo nayo ni inkurura? kuko rumva azi ya Emi, azi yuyu, azi ya Gaspari, azi yande Gahanguka umutima. Kugira ngo ubyumve noneho ngo umugabo yaguwe gituma arimo gusambanya inkoko y'umuturanyi we, ahita agahuma ngo Mbonye ati hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani. Rumagati ese buriya yaramutsinze di cyangwa baguye miswi bari kutugabana? Ukibona iyi foto sibyo ra? I have also read some literature which is saying that those ones who sympathize with homosexuals are likely to support them openly, which means they are even likely to do what? To become homosexuals, because why do you support something you don't believe in? wizira ry'Imana suranje bashaka kuyijana mu kuzimu. Nande se birabinywa ndabifite. Harya mu buzima bwawe kuvangana gutya maze kuryamana n'abagabo bangahe? bro, uwo mubare ugiye kumbaje nawe ugusubiza kwera ko bose ndafite mu ikaye. Acha wewe. Nakubaje wo mwaryamanye? Abo twaryamanye ubu tuvugana na boyfriend wanjye arimo bamaze kujya muri 57. maze wowe ngiye kubona mbona umusore utagira ubwenge ngo ari make bakunze yamaraye kurindaya wa musore we ngo yari ameze nk'ikimaswa kijyanwa mu ibakiro cyagiye uza gukomanga ngo wambaye agaturu yaguturwa mu ijuru we uri gutururwa gute we. nyuma yo kubona ibingibi rero itangazo ubu tuvugana mvuye kwa muganga, abanaburiraga abakobwa mwese mwaryamanye na Patrick kwihutira kujya kwipimisha sida kuko musize kwa muganga ari mararira, mbona abaganga bamugira inama. Patrick wese nta gasore k'inzobe kagasambanye mbonye. nibiri kuri imihanda yacu eregani mbibutsa ngo amazina yanjye ni Hirwa Redemptus. Reka dukomeze dukora subscribe aho munsi, like, share na comment. Shimira wowe wakomeje kunsengera ngo mere neza, umva ibintu bigiye kujya ku murongo. Muzagire weekend nziza.